hari umuntu wigeze kuntera mu biro byanjye umuhungu wa Rukeba. Rukeba muramuzi cyangwa muramumva? Aha, arantera mu ofisi yanjye araza arambwira ngo umuhungu wa Rukeba wari perezida wa runari cyangwa se wari runari, sinzi niba ari perezida cyangwa yariye, ugomba kumubona. Rwose ntimumuzane, kandi nta ntambara nshaka na Rukeba, nimumwihutishe mumuzane. Intambara zo mfite zirahagije, ntabwo nshaka kongeraho iya Rukeba. Baramuzana, ajya hangira mu mateka. Arangije arambwira ati izi ngabo zawe uyobora atuzi ko ari izanjye? Ni ntabyo narinzi. Ati ni ingabo zanjye. Noneho ajya mu mateka ya runara, ajya mu ishyirahamwe. Ntabwo nari kujya mbabarire amateka ya runara, ntabwo nari inyazi. Ntabwo ati aba bose angira, akambwira abantu bamwe, akambwira ba se babo, abana. Ariko twebwe narize ko turi Rwandese Patriotic Front, iyi ikaba ari ame ikomoka. Ati se Rwandese Patriotic Front ituruka he, ikomoka he? Mubwira amateka narinzi ya RPF. Ati abo bose uvuga nitwe. Pe ariko biba ibintu by'impaka ndende. Ntese ntoke, reka nemere ko ari ingabo zawe, tubigereze, turashaka iki? Ati ndashaka nyine ko runari igomba kubona umwanya wayo, kubera ko mwakoresheje ingabo zayo. Nko kuvuga ati nanjye ndashaka umwanya hano mwicaye. Abisubiramo, hari n'umugabo wankoreraga icyo gihe wajyaga akora translation, yitwaga Samaragite. Naho ubwo ngo aza kundeba yabanje, kuko nakoreraga ahantu muri Nyarugenge ngira ngo. So ndi hejuru ku flo yo hejuru, uwo Samaragite arambwira ati nikimenyimenyi, ati abantu bamwe bagukorera bose, ati niunari ni abantu banjye ntinkande. Ati witwa Samaragite ugukorera hano? Ati ubwo rero Samaragite nawe ni bosi wanjye, buriya uri bosi wanjye Samaragite. Ariko ngeze aho ndamubwira ntoke, reka nkorohereze, urashaka iki? Amaze kumbwira ibyo ngibyo ndamubwira nti rero yewe, niteguye kuguha ingabo zawe ukazitwara aho ushaka. Ndamubwira nti banza uhere kuri Samaragite umutware, ugende mujyane aho ushaka, hanyuma n'abandi basirikare unyishyuza nabo uzanzanira amazina yabo, nabo mbaguhe ubajyane. Hari ikindi ushakaho? Ni nko kumbwira terega nawe ugomba kunyoboka. Ubwo byari intangiriro, haza kuba ibindi birushijeho hanyuma. Mu burorakuri bw'inzobere, mu isanzure ry'amakuru, mu bushorishori bw'ubushishozi. Abandi muraho, duherukana kera cyane.
Harabari hano bavutse icyo gihe mperukana na bamwe muri mwe ubwo nabo bishimye kuba turi kumwe nawe. Mu by'ukuri uyu munsi ntabwo nifuje kuba na soma le school ntabwo ari umunsi wa discour ngo ni umugoroba w'ikiganiro kugira ngo tuganire. Ikiganiro turi bugire ndababwiramo ibintu bike by'ubuzima by'imibereho abantu bashobora ku iyo babishatse buri wese afite ubuzima anyuramo yashaka akabuvanamo isomo yaba atabishatse nabwo bikaba byapfa ubusa kenshi niko bigenda. Ariko ndagira ngo mbanze mpere ku gushimira abayobozi bakuru bo mu nzego za Leta igihugu cyacu hano. Ndashimira rero n'abagize uyu muryango Unity Club. Ndabashimira mwese kubera ko uwo muryango mwawuhaye agaciro mwawutumye ndetse uwo muryango ugira uruhare mu myubakire y'igihugu cyacu. Hari byinshi byakozwe ndetse bitanagaragarira amaso uwo mwanya biboneka ari uko wabanje kubitekereza cyangwa ukabisesengura. Ibyo ndetse n'ibyo cyane cyane byagiye byubaka ibitagaragara usanga ahantu hose cyangwa ureba n'amaso nibyo usanga byubaka cyane. Ndagira ngo ariko nshimire nabo namwe mwagejejeho ishimwe abo tumaze kumurikirwa mu kanya gashize kubera ibikorwa byabo by'ingenzi byabaranze mu mateka y'igihugu cyacu. Nanjye nagira ngo nongereho kubashimira. Igituma duteraniye hano cyangwa se icyo nibwira umuryango wa Unity Club wubakiraho iryo zina ry'umuryango ni ikintu gikomeye gifite agaciro. Umuryango biba bivuze ubundi muntu yahera ku muntu ku giti cye ariko umuntu akomoka mu muryango cyangwa agira umuryango. Ni ukuvuga rero ngo umuryango urubaka, umuryango urarera, umuryango urakura. Ibyo byose bikavamo umuryango munini utari wa wundi mutoya w'abantu bake babiri batatu ukaba igihugu nacyo ushatse wakiraba nk'umuryango society. Ni imiryango ihura ikaba umuryango mugari. Byose rero
bifite uko bihererekanya ikibiranga ikiranga umuntu ikiranga umuryango hari ikiranga igihugu bifitanye isano umuryango Unity Club rero no muryango uranga igihugu umuryango wakuze uvuye ku muntu umwe ntabwo ukiri umuntu umwe ntabwo ukiri umuryango w'umuntu umwe mu muryango w'abanyagihugu cyane cyane mu buryo bw'imitekerereze mu buryo bw'imyumvire y'imibereho bitanga icyerekezo ndetse kiyobora byinshi mu gihugu cyacu ni nacyo cyatumye mbiheraho kubishimira abagize icyo gitekerezo abagikomeje tukaba tumaze imyaka itari mike bwa 15 bara buri mwaka ni byiza rero mu buzima bw'igihugu mu muryango w'igihugu mu buryo buhambaye buteye imbere niho abantu bajya muri politiki bikaba politiki bikaba demokarasi bikaba ibintu byinshi iyo mvugo cyangwa se iyo myumvire ni amajyambere niba bigezweho uko ariko na mbere yabyo uko byaduka abantu bariho imiryango yabagaho n'ibihugu mu bundi buryo butari wenda ubungubu bw'imipaka n'iki nabwo wavuga ko byari biriho muri ibyo by'aho tugeze muri iki gihe ni byiza bifite icyo byongeraho mu buzima byongera ku buzima bw'abantu ariko ntibihindura kamere n'umuco by'abantu kamere n'umuco ni wo musingi w'imiryango ni wo musingi w'ibihugu ni nabyo muhora mwumva haba hari ibiganiro byinshi by'impaka abantu ukuntu babaho n'iki birwa turwana hirya no hino mu kindi gihugu akakubwira ko ukwiye kubaho utya ukamubwira uti ariko nanjye nsanzweho n'ubundi mfite uko ndiho nuko tugahora muri izo ntambara ibyo ntacyo bitwaye abantu bahora bazirwana ku Rwanda rero niho ndi bwibande kuri twe kuko ndabiganisha ku byo numvise mwagiye muganira by'imibereho y'abanyarwanda by'imiryango y'abanyarwanda ndetse n'ejo hazaza uko abantu bakwiriye kuba bameze niyo mpamvu muvuga iby'urubyiruko imico uko ya miryango ikwiye kuba irera abacu wenda bihereye n'uko twarizwe natwe dufite abo turera ubu nabo bafite abo bazarera ejo bityo igihugu imiryango n'abantu bikagera kure
hari ibintu byinshi nashaka kuza gutanga hengera ndagerageza kubihina buri muntu wese uri hano n'abatari hano ndetse buri muntu afite icyo yavuga kijyanye n'ubuzima bwe buri wese hano byamubayeho byamugizeho ingaruka mbi cyangwa se byamuteye imbaraga kuba muzima akaba umuntu muzima akaba ari naho n'imiryango yahera ikaba mizima ndetse n'igihugu ndetse kikaba cyaba kizima njya nibuka muri uru rugendo rwo gushyiraho Unity Club rwari rufite aho rwatangiriye u Rwanda rwacu rufite amateka arimo ibyiciro byinshi hari ibyo nzi hari ibyo ntumva neza byabayeho mbere yanjye byabayeho ndi umwana hari byabayeho nkuze hari biriho n'ubu ngubu icyo nshaka kubiheraho naza gutanga ingero nk'ebyiri eshatu cyangwa tubona umwanya ndakomeza reka mbanze mpere ku njyewe ku rugendo rwanjye nk'umuntu undi umwana muto bamwe hano bagomba kuba banze ntabwo ari benshi bagomba kuba ari bake bari mu myaka nk'iyanjye bashobora kumenya ibyo ngibyo twabaye impunzi umuryango wanjye wabaye warahunze mfite imyaka ine aho ngaho cyangwa se niba yarirenzeho mikeya duhunga uko abantu bose bahunga iyo abantu bahunga nta nubwo babanza ngo bajye inama umwe afata inzira iyo undi agafata iyo undi wenda bagira amahirwe bakazagera aho bahurira data we yanyuze i Burundi arakomeza anyura muri Congo i Bukavu anyura Goma arakomeza duhurira i Bugande ahantu hitwa Kamwezi hakurya y'umupaka hariya maze amateka ni ikintu cyiza cyane kandi isi ubanza ari ntoya cyane ahantu twashyikiye bwa mbere muri Uganda twambutse umupaka hakurya y'umupaka hakamwezi ni iwabo w'umuntu wahoze ari Chief Justice hano mu Rwanda Rugege muramwibuka Sam Rugege ise nawe Rugege twambutse umupaka twakodesheje inzu ye ntabwo nanjye nishyizemo ngo twarakodesheje iyo ntabwo nari mpari gusa ariko
bakodesheje ntabwo mbarwamo niho twabaye igihe mbere yuko tujyanwa mu kampu murankore hantu za isingiro bitaga nshungereze niho twabanje tuvuye aho nyuma yaho tujya toro naho hirya gato icyo nshaka kuvuga ubwo ibindi ndagenda mbisimbuka ariko ubwo muri urwo rugendo rwo mu mpunzi turi muri toro nyine aho ngaho hari abandi twabanye muri izo mpunzi bashobora kuba bari hano hari ibintu bibiri wenda biraza kubasetsa ariko birimo isomo ibindi birababaje ibyo ntabwo ari bishekeje icya mbere njye nk'umwana muto ikintu nahigiye kandi nkigiye umuryango ndetse kigahora kiza mu mutwe kurinda ngeze iyi myaka nari kumwe na data umbyara yagiye gusura abantu b'impunzi bandi hirya aho twari dutuye tugaruka dutaha tugarutse mu rugo dusanga ahantu hari abahigi abatoro barahigaga barigazaga kuko twari mu mashyamba kaza bahiga bategaga ibintu bye ubutimba babyita iki mu kinyarwanda nets babyita hari irindi jambo ry'ikinyarwanda ubutimba ni ntabwo numva inshundura yari imitego ariko y'imigozi imitego y'imigozi noneho bagahinda inyamaswa zikagenda zigategwa n'aya migozi zikagwamo imigozi ikazihambira bakaza bakaza so tugenda tunyuraho dusangaho abahigi bari bari ndetse bavumbura inyamaswa inyamaswa iriruka agasha gasimbuka ya migozi ntiyagafata ariko ubwo amacumu ari mu kirere bashaka kugatera amacumu noneho kabisimbuka kiruka kajya mu kampu aho twaganaga so data icyo gihe arambwira turareba aka kanyamaswa gacitse bariya abantu bagahigaga ni ati buriya ati ntuvuze ko dufite ibibazo mu mpunzi hano tutagira n'ibyo kurya ati buriya tugeze mu rugo tugasanga kinjiye mu nzu kahungiye mu nzu yacu atuzi ko nta burenganzira dufite bwo kugafata ngo tukabage tukarye kubera ko dushonze nkamubaza ni kuki atusibye ibyo ati nta n'ubwo twagafata ngo tugahe bariya bagahigaga bari bagakurikiye kacitse ati icyo ngo dukwiriye gukora ati icyo twakora ni ukukareka kagenda kakazaba kagwa ku bandi buri gihe icyo kintu cyakomezaga kinza mu mutwe kugeza n'uyu munsi kuko cyari gifite uburemere
kuvuga ati ntabwo sinyamaswa twahize yacitse irahunga irahungisha ubuzima bwayo igize amahirwe icitse abayihigaga yinjiye mu rugo ntabwo niko kuvuga ngo no twaba dukoze ishyano uwo mugayo ntitwawukira wo kwica iyo nyamaswa yacitse abayihigaga reka izagende iwe ahandi itaguye kuri twebwe ubwo urumva ni ku nyamaswa ariko noneho ku bantu byo bigomba kuba bifite uburemere bwinshi burenze ubwo icyo gihe ubwo data bambwiraga ibyo yashaje mfite imyaka mikeya muri 72 ariko mu byamwishe nabyo sinzi ko harimo ndaza kubabwira stare nyine nayishekeje we ntabwo ari ukuvuga ko yari umunebwe cyangwa ngo ni iki in fact ahenshi aho yagiye aba impunzi zatoraga abantu baziyobora iteka aho yabaga ari bamutoraga kuba umuyobozi wabo ariko byamwishe nubwo yageze uburwayi nk'uko abantu barwara bakajya ariko bifite ahandi byakomotse aho byakomotse nicyo mu cyongereza cyangwa kwita kuba broken impamvu ni iyi hari bamwe babizi hano muzi mwigize mwumva muzi ikintu bitaga cyangwa n'uburi ko bakita sinzi abagifite ubu traffic pro murayizi traffic pro murayumvise burya traffic pro ni ya data niwe wayubatse niwe wayishinze muri 55 amateka ni igitangaza ufite n'ibipapuro byabo by'abantu icyo gihe nasinye iriho ariko baje kuyimwambura muri aya mateka y'u Rwanda bamwe bayungukiyemo bayibonyemo baracyariho bamwe barahari hari nabo nagerageje kwegera ngo mbabaze n'ayo mateka bakampunga ahubwo ntibashakiye kuyambwira ariko hari n'abandi bayambwiye ariko harimo abantu bamwe mushobora kuba muzi ubwo data amaze kuyishinga ya sosiyete inzu yashyizemo abantu bitwa hari umugabo witwa Gaposho kugira ngo bamwe muramuzi se yitwa Mboguje akaba Murara ntabanza atakiriho n'abandi bari yamaze yayishinze niwe bayishinze n'amafaranga arahari yayishyizemo n'abandi ko yabazanye mu rutonde rwabo ari nk'abarindwi abo nibuka nabo babiri Mboguje na Murara igihe cy'ubukoroni abantu kwa ba Kayibanda n'ababirigi n'abaswisi barayifata yari yayubatse bayimwambuye muri 58 cyangwa n'icyenda 58 ngira ngo irakura abayizi kera nabwo muri 77
na karindwi mirongo na karindwi mirongo irindwi n'umunani itangira naje hano mu Rwanda njya mu iduka rimwe rya Traffic Pro kubera ko ayo mateka nayo narayumvise gusa kureba ibirimo usanga baragurishamo ibintu byinshi amakarayi amabesene amasabune ibintu byose ngira ngo byagurishwagamo so kuba yaratwaraga nk'ibyo hanyuma yacuruzaga ni kahwa yacuruzaga ikahwa ka exporting so yari entrepreneur by any standard now story rero nza kubagereraho ni what turi mu mpunzi and how he was broken yisanze mu buzima mu mutwe we yumvaga ntacyo yagukorera kugira ngo bubemo ahubwo yahitamo gupfa what does it mean icyo bivuze ni iki mama we nawe ntabyo yari amenyereye ariko yafashe isuka arahinga kugira ngo tubeho data biramunanira aravuga ati ntabwo nahinga simbizi sinzanabigerageza njyewe kwanza byabaga byabonetse yarabanzaga akareka twebwe tuka nkuvuga ati njyewe niyo ntagira ikintunga gitunga umubiri wanjye nkapfa amuha pe hakaba hari umuntu twari duturanye w'umusaza abantu bamwe wenda hano baramuzi hari umugabo witwaga n'izina rye ndabwibuka umusaza nawe wari umeze neza bwo mu Rwanda kera nawe nk'ibyo yitwaga Burasa twari duturanye akajya abwira data ngo we ntabwo azapfa nkawe ngo we ngo agiye kugerageza ahinge aramubwira ati gerageze ati rwose kandi ntuzangaburire jye nzicwe n'inzara ntabwo nzajya ibyo kurya byawe wahinze uwo mugabo atangira kujya kwiga guhinga rero aragenda ari kumwe n'abandi n'umugore barahinga muzi ibintu bita amayogi those small hills bashyiramo imigozi y'ibijumba we arahinga amaguru ye ahagaze hamwe ya mayogi aguma yirundaho ibutaka hanyuma aza kunanirwa kuvamo rero ariko akakomeza agahinga akabona abandi bo barakomeza baravamo ageze aho ahamagara umugore we n'abandi bari kumwe bahinga avuze induru arirahira ngira ngo yarahiga niba ari cyitatire niba ari nde ati avuga izina rya data ati yarambwiye ati none kambayo ati so hagombye kujya abantu kujya kumuvanamo kuko ntabwo yari azi kwavamo yatabye amaguru ye yombi ageze hejuru y'amavi yazamayoge akababaza ati ariko mwe muvamo mute so icyo gihe then my father nibwo yamubwiraga ati ariko ati nibi wambwiraga
ati sinaguye ko ibyo kuri yabyawe nta birya ati so buhari bizera hangaha baheze tikeretse ni bari wuzera mu ko ni we so ariko byo we rwose gave up we ko nta byazakora and I think in the end bigomba kuba byaragize effectually ibi byose ndabivugira iki cyangwa cyatumye mbibabwira ni iki mu buzima bw'umuntu mu buzima bw'umuryango mu buzima bw'igihugu harimo ingorane nyinshi wahitamo guhangana nazo ukora ibyo ushoboka byose nibyo utaruzi nibyo utigeze nibyo wenda bikakugeza ku wundi munsi ku kindi gihe bigatuma ugera ku bindi cyangwa se bishobora no gutuma ukora ibibi bidakwiye wenda niyo byakurengereza iminsi byakurenza iminsi imbere ikibi wakoze kikahagusanga ngo hagati aho abandi baba babiguyemo nabo wenda ntibagire uko bangana cyangwa se icya gatatu ushobora kwiheba ukavaho uti jyewe n'ubundi ntacyo nakora ntacyo bimaze ukabigwamo nyine ni ukuvuga rero ngo iteka abantu bagira amahitamo buri gihe buri mwaka buri myaka itatu buri itanu buri cumi buri y'ubuzima bwacu twese tugira ibyo duhura na byo bikujegezwa bigatuma uvuga utari ku ibi nahangana na byo nte nabinyuramo nte ndetse bitari ibyo gusa nkigirira akamaro ariko nkaba nakabagirira n'umuryango cyangwa n'abandi ni ubuzima bw'amahitamo iteka ugomba guhitamo nicyo rero iteka kenshi mbwira abantu uburyo bwiza bwo guhitamo ntabwo ari ugutegereza ukubwira ukubaza wowe uribaza urivugisha you have a conversation with yourself iteka hora upima wipima nk'umuntu waba yipima temperature agapima umuriro we ukuntu umeze cyangwa agapima umutima we ukuntu utera uripima kandi iyo wipima nibwo umenya ukuri iyo ushaka ko abandi bagupima uhora wibwira ko bakubeshya cyangwa se banakugirira nabi baku cyangwa se bituma n'umuntu avuga atari ku wowe urambwira kuki urinde bituma ndetse abantu kenshi baba defensive niyo umuntu akubwiye ukuri kukureba akenshi iyo bitari byiza iyo ari undi muntu ubikubwiye ni intambara haba impaka nyinshi zitari ngombwa ariko iyo ari wowe wibwira iyo ari wowe wipima wibwira warakarira ndetse atari wowe ibyo rero bikavamo ko ushobora guhitamo
kubikosora kajya mu nzira nzima cyangwa se ukibeshya ugahitamo nabi ingaruka ukazabuhura nazo imbere ariko iteka umuntu wese afite amahirwe yo kuba yakwibwira ukuri agahangana n'uko kuri muri we bidatumbye bitagombye guturuka mu wundi muntu ibyo nibyo bigira akamaro cyane cyane iyo bitegereje kugomba kubwirwa n'undi muntu abamo ibibazo nyine nibyo rero twagiye duhura nabyo muri inzira ya Unity Club ndibuka nanone muri leta mu government ya mbere twagize guhera 1994 hari ibintu byinshi bigeragezo byinshi ariko abari muri abagiye muri guverinoma icyo gihe sinzi hano bagomba kuba atari benshi cyane ariko barabizi bikajyamo n'amateka mabi yacu ya kera bikavanga n'amatwara amashya twasaga mbese twari nko gukirana ninde uri hasi ninde uri hejuru tukigaragura mu kabineti guhera kuri perezida icyo gihe kugera kuri minisitiri wa wese ndibuka rimwe hari inshuro nyinshi hari umuntu wigeze kuntera mu biro byanjye umuhungu wa Rukeba Rukeba muramuzi cyangwa muramumva aha arantera mu ofisi yanjye baraza barambwira ngo umuhungu wa Rukeba wari perezida wa runari cyangwa se wari runari sinzi niba ari perezida cyangwa yariye ugomba kumubona rwose ntimumuzane kandi nta ntambara nshaka na Rukeba nimumwihutishe umuzane intambara zo mfite zirahagije ntabwo nshaka kongeraho iya Rukeba baramuzana ajya hangira mu mateka arangije arambwira atari kuti ati izi ngabo zawe uyobora atuzi ko ari izanjye ntabyo nari nzi ati ni ingabo zanjye noneho ajya mu mateka ya runara ajya mu ishyirahamwe ntabwo nari kujya mbabarire amateka ya runara ntabwo nari inyazi ntabwo ati aba bose akambwira abantu bamwe akambwira abase babo abona ariko twebwe narinze ko turi Rwandese Patriotic Front iyi ikaba ari ame ikomoka ati se Rwandese Patriotic Front ituruka he ikomoka he mubwira amateka nari nzi ya RPF ati abo bose uvuga nitwe pe ariko biba ibintu by'impaka ndende ntese ntoke reka nemere ko ari ingabo zawe tubigereze turashaka iki ati ndashaka nyine ko runari igomba kubona umwanya wayo kubera ko mwakoresheje ingabo
zayo mu kuvuga ati nanjye ndashaka umwanya hano ngicaye abisubiramo hari no mugabo wankoreraga icyo gihe wajyaga akora translation yitwaga Samaragite nahubwo ngo aza kundeba yabanje kuko nakoreraga ahantu hari ne muri Nyarugenge ngirango so ndi hejuru ku floor yo hejuru uwo Samaragite yagaragaza ati ni ikimenyimenyi ati abantu bamwe bagukorera bose ati ni unari ni abantu banjye nti nkande ati witwa Samaragite ugukorera hano ati ngo rero Samaragite nawe ni boss wanjye buriya nti na uri boss wanjye Samaragite ariko ngeze aho ndamubwira ntoke reka nkorohereze urashaka iki amaze kumbwira ibyo ngibyo ndamubwira nti rero yewe niteguye kuguha ingabo zawe ukazitwara aho ushaka ndamubwira nti banza uhere kuri Samaragite umutware ugende mujyana aho ushaka hanyuma n'abandi basirikare unyishyuza nabo uzanzanira amazina yabo nabo mbaguha wajyana hari ikindi ushaka ni nko kumbwira terega nawe ugomba kunyoboka na ubwo byari intangiriro haza kuba ibindi birushijeho hanyuma mu burora kuri bw'inzobere mu isanzure ry'amakuru mu bushorishori bw'ubushishozi